Haleluya, haleluya, Yesu nashimwe cyane, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, aho muherereye hose, ubuntu n'amahoro bituruka ku Uwiteka, bikomeze kubana namwe. Nshuti z'Imana rero kandi inshuti zanjye, ndabahaye ikaze muri iki kiganiro, ndahaye ikaze abantu bakoze subscribe, Uwiteka Imana abaha umugisha, ndahaye ikaze abakoze like, abandika commentaire, bantu mwese munsengera, umwami Imana akomeze kubaha umugisha, kandi mumfashe twakire n'abashyitsi bagiye kuzakora subscribe kuri iyi channel, kugira ngo bajye babasha gukurikirana ijambo ry'Imana. Mwese rero murakiriwe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, kandi turabakunda. Bene data rero nshuti zanjye, nshuti z'umwami wacu Yesu Kristo, ngize umugisha wo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ndashaka ko uyu munsi twibukiranya yuko ibyo dufite byose Imana ariyo yabiduhaye. Tuvuge, hari nk'abantu bakunda kuvuga ngo Imana ifasha umuntu ngo wifashishe, ariko sinibaza neza yuko ari wowe uhereza Imana, ari wowe urusha imbaraga zo kugira ngo wifashe, ukaba urusha Imana imbaraga. Jyewe akenshi nkunda kuvuga ngo mbere na mbere Imana, kubera yuko Imana yaremye isi n'ijuru, Imana yakuremye, Imana yandemye, niyo ifite ubutware n'ubushobozi. Kuko jyewe ngiye kuvuga ngo Imana ifasha uwifashije, ndatekereza yuko burya mba nayishyize hasi cyane, mba navuze yuko idashoboye. Imana idufashe cyane. Rero n'ijambo ry'Imana riratubwira ngo mbere na mbere Imana. Mu by'ukuri turahigahiga, tugakora ibintu byose, ariko burya Imana itaguhaye ntawabasha kuguha, Imana itagukinguriye ntawabasha kugukingurira. Kuko ijambo ry'Imana niryo rivuga ngo iyo ifunze ntawubasha gufungura, kandi iyo ifunguye ntawubasha gufunga, cyangwa se iyo ifunze ntawubasha gufungura, iyo ifunguye nabwo ntawubasha gufunga. Yesu adufashe. Ikigeretseho ni uko twebwe tutazi niba turi abahanga by'ukuri, tukaba twagira ibyo twifasha. Ntihagire umuntu umbwira uyu mwuka duhumeka tuwukura hehe. Hazagire umuntu wiha kugira ngo tubashe kumenya neza yuko koko iryo jambo ko rikwiriye yuko Imana ifasha uwifashije. Uyu mwuka duhumeka nta muntu ubasha kuwiha. Uyu musatsi mubona mfite ni mukeya, ariko jye sinabasha no kuwubara. Imana itugirire neza cyane, kandi Yesu adufashe. Turasoma mu ndirimbo ya 35, mu ndirimbo z'agakiza, igitero cya mbere haravuga ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane, kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye, Imana ishimwe cyane. Haleluya. Umuririmbyi yaravuze ngo kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye. Yesu nashimwe. Bivuga neza yuko yari amaze kwigenzura, asanga Imana ariyo nyir'ububasha, asanga Imana ariyo nyir'ubushobozi, asanga ibyo afite byose, ahereye ku mubiri wiwe, mu nzu yiwe, mu butunzi bwose, ashima Imana yuko ariyo yabimuhaye. Yesu atugirire neza cyane. Ni ukuvuga ngo rero reka dusome n'ijambo ry'Imana muri Bibiliya, ijambo turi busange mu gitabo cya Yohana, mu butumwa bwiza bwa Yohana, ibice byaho 3 n'umurongo waho wa 27. Reka dusome twumve icyo Uwiteka Imana yahaganirije abantu biwe.
aravuga ngo Yohana arabasubiza ati ntacyo umuntu yashobora kwiha ubwe keretse agihawe kivuye mu ijuru. Yesu atugirire neza cyane. Uyu muvugabutumwa arangije aganira n'Imana. Imana imubwira yuko imwerurira ibanga, imuhishurira ibanga yuko umuntu ubwe nta kintu yabasha kwiha. Yesu adufashe cyane kandi Yesu atugirire neza. Ni ukuvuga ngo rero mu bintu byose uhereze umwanya wa mbere Imana, kuko uhereye mu buto bwawe ukageza mu myaka ugezemo, ni ukuvuga ngo uzatekereze urebe. Hari igihe washyushye umutwe, hari igihe waraye udasinziriye, hari igihe wiriwe utaruhutse urimo ushakashakisha ariko ukabona biranga. Ni ukuvuga ngo rero n'uyu Yohana yabivuze neza, aravuga ngo ntacyo umuntu ubwe yabasha kwifasha cyangwa yabasha kwiha keretse agihawe kivuye mu ijuru. Imana itugirire neza cyane bene data. Ni ukuvuga ngo kwizera kurimo kuragabanuka mu bantu, abantu bakerekana ubuhanga bwabo cyane kuruta kuvuga imbaraga z'Imana. Abantu bari kuvuga imbaraga zabo kuruta kuvuga imbaraga z'Imana. Yesu adufashe. Abantu bari gushyira imbaraga zabo imbere kuruta yuko bashyira imbaraga z'Imana imbere. Imana ituganze cyane. Donc imbaraga z'Imana ziri inyuma cyane mu myizerere y'abantu bamwe na bamwe. Imana idufashe cyane. Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo mbere na mbere Imana. Haleluya. Imana niyo itumye uba mu gihugu urimo. Imana niyo itumye ukigenda hano ku isi. Yesu nashimwe. Imana niyo ituma ukireba utarigeze uba impumyi. Nubwo hari n'abandi bafite ubumuga bw'impumyi, aho ngaho ndabihanganishije. Imana irema uko ishaka, cyangwa se harimo n'abandi babitewe yenda n'iyindi myuka mibi, kuko iyi si tubayeho niho Satani akorera. Mwebwe mwese ndabihanganishije mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ku bantu bafite ubwo bumuga. Rero ni ukuvuga ngo muri ibyo bintu byose wowe ugihumeka, wowe ucyurebesha amaso yawe, wowe ucyumva amatwi yawe akaba yumva, wowe ubasha gukora ukabona biragenda, reka nkubwire ngo witsikamira abandi, wikwiyemera uvuge ngo kubera ko ngeze kuri ibi ngibi ni jyewe ubwanjye wabyihaye. No, aho ngaho urishuka cyane, kuko umunsi Imana yagukuyemo uyu mwuka uhumeka, uwo mwuka utuma uvuga amagambo mu kanwa kawe kavamo amagambo yo gutsikamira abandi cyangwa se yo gufata nabi abandi, nibwo uzamenya neza yuko wowe ntacyo uri cyo. Ni uko gusa uzaba utagitijwe imbaraga ngo wongere ugaruke muri icyo kibiri cyangwa ugaruke muri uyu mubiri, ubanze urebe neza yuko umuntu ni nk'amazi atemba. Imana itugirire neza. Dukwiriye rero guca bugufi tugahereza Imana icyubahiro. Dukwiriye kumenya neza yuko ibyo dutunze, ibyo dufite byose ni Imana yabiduhaye. Imana itakuramburiye ukuboko ntawabasha kukuramburira. Yesu nashimwe cyane. Imana rero itugirire neza, nshuti y'Imana. Hariho nk'igihe abantu bashobora kukwaka ubufasha runaka, warangiza yenda kubera yatekereje ati kanaka ubwo ari mu bihugu by'i Burayi, ubwo ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, birashoboka, cyangwa se ahantu aho ariho hose, niyo waba uri muri Afurika, yenda umuntu akakubwira ati bimeze gutya na gutya, yenda gushakaho ubufasha.
niba ubufite bumuhe, ariko utarinze kugerekaho amagambo mabi. Niba utabufite kandi wimwita igicucu, wimugaya, ahubwo pfukama umusengere. Icyo kintu abuze nawe yakabashije kukiha, ariko mu gihe atabifite akaba agutuye uwo mutwaro, akavuga ati mwene data, niba hari ikintu wandusha ngirira gutya, wimwivovotera, ahubwo pfukama umusengere. Yesu nashimwe. Birashoboka ko abikubwiye wowe utabishoboye, ariko vuga ngo Imana ifasha uwifashije. Oya, kuko nawe aho ugeze ni imbaraga z'Imana, ntabwo ari imbaraga zawe. Imana itugirire neza. Umuririmbyi aririmba ngo kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye. Niba umaze kubona uteye imbere, ibuka urugendo wagenze kugira ngo ugere kuri iryo terambere. Nawe hari abandi bagufashije. Imana itugirire neza, kuko mu buzima nta muntu wigira. Umuntu ashobora gukura inama ku bandi, umuntu ashobora gukenera deparasoma akayihabwa n'abandi, cyangwa se ashobora kwiga agafashwa n'abandi. Umuntu se ashobora, ni byinshi dukeneraho, abantu bakeneraho imisanzu. Yego birashoboka ko wageze kuri iryo terambere ryawe nta muntu uguhaye umusanzu, ariko wibuke ko ari Imana yagushoboje kuhagera. Mbere y'abantu habanje Imana. Yesu nashimwe. Nicyo gituma rero ukwiriye kwiyoroshya, nicyo gituma nkwiriye kwiyoroshya, kuko hano mu isi twese turi abagenzi. Imana itugirire neza kandi Yesu adufashe, twige kuvuga neza, twige kubwira abandi neza, twige guhugura abandi neza, ahubwo tutababwiye amagambo abatoneka. Imana itugirire neza rero kandi Yesu adufashe. Ibyo dutunze byose ni Yesu wabiduhaye. Dukwiriye rero kubigendanamo ubugwaneza, dukwiriye kubibamo dufite umutima muzima, dufite umutima wa kimuntu, dufite umutima w'urukundo. Yesu adufashe rero kandi Yesu atugirire neza. Kenshi na kenshi musoma mvuga ijambo ry'urukundo, ni uko hari ahantu nageze jyewe nkakenera abantu bafite urukundo. Yesu nashimwe. Haleluya. Iyo umuntu arwaye akenera uwamubwira neza ijambo ry'ihumure. Iyo umuntu ashonje akenera uwamugaburira akarya akumva inzara iragiye. Iyo umuntu afite inyota akenera uwamuha amazi mu gihe nta mazi afite aho hafi. Ni byinshi bituma tugomba kwiyoroshya, kuko uyu mubiri hari igihe ukugaruka utaguteguje, ubutunzi hari igihe bugenda butaguteguje. Nicyo gituma rero dukwiriye kwiga kubwira abantu neza, ntitugire umuntu dutsikamira, cyangwa se ntitugire umuntu dukanga, ngo Imana ifasha uwifashije. Imana itugire neza. Ntawanga kubaho neza, ahubwo arabibura. Ntawanga kwambara neza, ahubwo hariho igihe abura uko yakwambara neza. Ntawanga kuba mu nzu nziza, ahubwo hariho igihe aba atarabona uburyo bwo kuyibamo. Rero ni ukuvuga ngo muri ibyo bintu byose tumenye neza yuko ibyo dufite byose ari Imana yabiduhaye. Imana itugirire neza, twige kumenya uko dukwiriye kubyitwaramo, kuko uwo nguwo uri kubwira nabi ejo n'ejo bundi nawe Imana izamugirira neza, agere ku rwego uriho, cyangwa se anagusumbye, kuko byose tubona umugisha tuwuhawe n'Imana. Imana rero itugirire neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti.
amen.